Reka tubasuhuze cyane abakunzi b'ibiganiro byacu, cyane cyane mwese mwakoze subscribe, like, share ndetse mukora na comment kuri iyi channel yacu. Atubabwira ko natwe tuzajya dukora ibishoboka byose tugashiramo imbaraga nyinshi cyane kugira ngo tubagezeho ibiganiro byagira byinshi bibungura mu buzima busanzwe. Ikigano cy'uyu munsi rero tugiye kubabwira ibimenyetso 10 byakwereka ko umugore wawe cyangwa se umukobwa umusore w'inshuti yawe aguca inyuma. Mu gihe habayeho ukutizerana mu miryango ugasanga amahoro yarabuze ndetse bikanatuma imvururu zikururuka kugeza aho abakundanye bashobora gufata icyemezo cyo gutandukana. Nyamara hari igihe umwe mu bubatse umuryango agerageza kwihangana ariko gushidikanya bikamubuza amahoro ku buryo nabyo bitera izindi ingaruka. Nkuko bitangazwa n'urubuga fermetic.yahoo.net, ntukigire ukeye ku mukunzi wawe udafite aho shingiye kuko nibutekereza ko aba akubeshya. Ni ngombwa kumenya gushaka ibimenyetso bitandukanye byatuma ukomeza kumukeka, nubwo byo ubwabyo bitavuga ukuri. Ariko kimwe cya kabiri aba ari ukuri ko umugabo aguca inyuma cyangwa se umugore aguca inyuma, dore ko aba ari akantu katagenda neza mu rukundo rwanyu. Urubuga rero rwaje gushyira hagaragara bimwe mu bimenyetso bigera ku 10 byagaragaza umugabo uca umugore we inyuma cyangwa se umugore uca umugabo we inyuma. Ku mwanya wa mbere haza kwiherera avugira kuri telefone. Mu bisanzwe mugenzi wawe iyo yitaba telefone abagomba kuba iruhande rwawe kandi nta rwikekwe afite kuko wenda abapanga n'abandi ibyubaka cyangwa se izindi gahunda zisanzwe. Ariko niba umaze kubona ko buri gihe akwihunza kugira ngo yitabe telefone bamuhamagaye, ubu ugomba gutangira kwitonda kuko ngo burya haba hari kihishe inyuma. Ku mwanya wa kabiri ava ku kazi atinze. Umugabo wawe yahinduye igihe asanzwe ataheraho, none biranze bibaye nk'umuco. Birashoboka ko wenda yaba arimo gukora akazi kabimusaba cyangwa se afite akazi kenshi, gusa ntiyabura kubikubwira nk'umukunzi. Nyamara gataho nabwo ni ukwitonda ukabanza kumenya niba icyo gihe aba atagiye gusangira n'undi muntu cyangwa se yasigaye ku kazi ari kumwe n'inshoreke. Ntugafate imyanzuro yihuse, ahubwo mwereke ko nawe ubabajwe n'uko asigaye akora cyane mu buryo bwo kumenya niba koko ugusaba imbabazi kwe guhamye. Yanga kuvuga menshi. Iyo mugabo cyangwa se umugore arimo kubeshya yirinda gusobanura byinshi. Hari igihe akubwira iyo yahoze ariko akanga kukubwira abo bari kumwe, abo baganiraga muri iryo joro cyangwa se gusobanura impamvu yatinze gutaha. Icyo gihe haba hari agakino arimo kugukina, wowe utapfa gusobanukirwa ahubwo uba ugomba gukora ubushakashatsi witonze. Akumwanya wa kane ntabwo abagikora imishinga. Kuba arimo kwanga gushakisha n'ingufu icyatunga rugo rwe nabyo bigomba kwitonderwa, kuko niba umugabo wawe atakiyitaho no gupanga nk'ibisanzwe, aba harimo no gupanga kujya mu kiruhuko ashaka kwimuka cyangwa se indi mishinga ikakaye, nanone se ari gupanga kujya mu kirori. Ibi uba ugomba kubimubaza ukamenya impamvu irimo kumutera kutita ku rugo nk'ubusanzwe. Iyo ari kwa mugabo ufite ibyo arimo bifitiye urugo inyungu arabikubwira. Icya gatanu ntabwo aba akigaragaza amarangamutima ye. Umubano mu bashakanye usobanura ubucuti no gusangira akabisi n'agahiye. Mu gihe rero ubona umugabo wawe atagikozwa ibijyanye n'amarangamutima abagomba mu rugo, haba hari ikibyihishe inyuma. Ku mwanya wa gatandatu ni ibisubizo bye bitagira aho bishingira. Niba atangiye kujya gusaba imbabazi z'uko yakerewe ariko ubona bitamufasheho cyangwa se wamusaba amafaranga akakubwira ko ntayafite kandi uzi neza ko yabonye agashahara ku kwezi, ibyo biba bishobora gusobanura byinshi. Tangira ubishyirehe mu nyurabwenge, kandi niwumva ari hari ibikubabaje cyangwa se bikubujije amahoro izirikeho igisasu ubimubwire.
Ku mwanya wa karindwi ntaba gishaka gusangira nawe ibyishimo. Ibyaba bisanzwe rero nk'igihe muba mwaramenyereye gukorera hamwe maze noneho wajya kumubona ugasanga wenda ari nko gukora ibintu wowe utari usanzwe uzi. Nawe igenze bityo icyakorwa ni ukumuganiriza akakubwiraho ibyo bishya yakoze yaba yabikuye cyangwa aho buryo yaba yabitekereje mu buryo bwo kumenya niba nta wundi babipangiye hamwe. Uwa munane cyangwa se ikintu cya munane cyagufasha kumenya niba aho mwashakanye harimo kuguca inyuma n'ukagerageza kwiryoshya ku gitike. Ntawe utashimishwa n'uko mugabo we arimo kwitaho ariko wakwibaza uti ubwo bwiza bumuganisha he? Mu mubano urambye ntawe akagombye kwitaho cyane ngo yibagirwe undi n'ubwo bose bitagaragara kimwe. Ariko niba umugabo wawe atangiye kujya yigurira imyenda wowe utabizi cyangwa se akajya akunda sport bidasanzwe hamwe n'amavuta amuke, hari igihe abashaka gukurura undi muntu utari wowe no kwitonda. Umwanya wa cyenda aguhereza impano ziziba icyuho cy'ibyo umukekaho. Itondere impano ziba zisa naho zitunguranye cyangwa se zitagira impamvu mu gihe ukeka umugabo wawe amababa cyangwa umugore wawe. Wenda hari nk'igihe ashobora kubona akantu kagushimishije agahita agutekereza ariko hari n'igihe ababikoze mu kwiyererutsa. Ku mwanya wa cumi amarana igihe gito gishoboka n'inshuti cyangwa umuryango wawe. Niba umukunzi wawe yari yapanze gusohokana inshuti cyangwa umuryango wawe maze agatangira gusaba imbabazi umunsi wageze ko adahari itonde, kandi iyo umugabo wawe cyangwa umugore wawe adashishikazwa no kuba yashyikirana n'inkoramutima zawe haba hari icyo yishinja aba yanga ko cyakomeza kwiyongera mu gihe bari kumwe. Kuba hari ibimenyetso twakusanyirijwe ku myitwarire y'aba bombi ntibivuze ko ari byo ijana ku ijana. Ubukwiriye gukora ubushishozi ndetse ubukwiriye kuganira n'uwo mwashakanye kugira ngo mufatire umwanzuro hamwe. Reka tugushimire cyane wowe wabanye natwe mu biganiro tuba twabateguriye ndetse by'umwihariko wowe wakoze subscribe or like ndetse ukaba ugiye gukora share kuri iyi nkuru tukubwira ko dutewe ishema nawe. Kubaho kwawe biratwubaka. Komeza rero ubane natwe no mu bindi biganiro kandi tuzakora ibishoboka byose tubagezeho ibiganiro bigira byinshi bibungura mu buzima busanzwe. Mwari kumwe na Protein Barushimana, mukomeze mugire umunsi mwiza.